Aho wende uri kwibaza ute se ibi binyagwa ni ibiki gitekerezo cy'umusizi kucyaba inzozi se Dukikijwe n'urupfu ngiyi inyishyu yanjye ngeso nziza The hunger of Garish can paragon would take its parashaka pure or any meeting my one to drink as a cut of home. One justice algorithm, one little black girl algorithm is unopposing. I'm not alone. Tell me somebody.